choko. Shana habjo nariye pe. Kaburi koro kagurityo. Wawe nawe ndangiye nko kurwara malaria simbizi. Kwa ko ndumva ndi kugira imbeho. Ufite ikibazo gikomeye rero nuko gira ukajya kwa muganga. Ko ntago umuntu yaruka gutyo. Amasanga na gutya dore nsanze aha hose wahujuje. Burandaza kujya ni numva bikomeje nyine gukomera ndaza. Ni wowe yarashe kureba muisubize mujyane. Nuko ubufasha bwiturwa abantu. Ngenda fashije ngo mujyane imundo amize harimo ibiki. Nasanga nafashe mu gitondo byapfubye akaba yagiye ari kuruka hari apa. Mujyane wabyo amushisemo umuntu bikuremo ntago mbizi. Simbizi nyine gusa nyine ndumva nameze neza ndumva mfite intege nkeye. Wagiye kwa muganga se cyangwa babaguhaye ni no komite? Oya kwa muganga ntago ndajyayo. Ubwo se mwebwe mungire neza muri bande koko? Muri bande ko ntabamenye. Banyita anyway. Nubwa mbere unyumvise? Nubwa mbere nkumvise ni nubwa mbere nkubonye. Ese uranga uri ngo nzarya wowe ntuvukana na soso na no bita Raki ubwo nyine wari utwitiranyije turavukana soso ariko hari n'izina numvaga bavuga ngo ni soso kandi nziko ari wowe yego nyine ni njyewe soso Raki nyine ni mukuru wanjye turavukana rero se uri gunza ubundi se amaherezo yarayaye nyine araho nari mvuye ngeze hano nyine ngira intege nkeya nyine numvise se miraje ndicara nyine nari ndi kuruka ako nyine burandaza koroherwa tundaza gukira nta kibazo uraruka nta muriro ufite ndwara zo muri ese ni ibiki waba wariye biri gutuma uruka gutyo koko cya ntabyo nariye pe kaburi kuruka gutyo wabona wenda ngiye nko kurwara malaria simbizi kwa ko ndumva ndi kugira imbeho. Ufite ikibazo gikomeye rero nuko gira ukajya kwa muganga kuko ntago umuntu yaruka gutyo amasanga na gutya dore nsanze aha hose wahujuje. Burandaza kujya ni numva bikomeje nyine gukomera ndaza kujya kwa muganga nta kibazo gusa nyine murakoze kumfasha Imana ibahumugisha. Ariko umuntu umusanze kunza ntago wamuterana ngo uhite wigendana nawe ntago waba uri umuntu utekereza. Nina bapfa gukora nk'ibyo ngibyo ukoze muri iki gihe ni bakeya cyane. Ni bakeya ariko njye n'ubundi nsanzwe mfasha ndafasha cyane buriya. Ariko uraza koroherwa kubera Imana n'amasengesho. Ave se utongera. Ihangane ujye mu rugo bigande z'ababyeyi bakujyane kwa muganga rwose ujya wibunge hano ariko wanahapfira ahangaha. Oya. Ntuzi ikintu urwaye. Uri muraruka nta malaria uravuga si malaria umuntu urwaye malaria umuraba ari wose ariko wowe ndabona uruka nta muriro ufite urumva atari ikibazo. Oya ariko burawe igira ikibazo ndaza gukira ndaza koroherwa nta kibazo wihangayika cyane kandi no kwa muganga ndaza nyine kugerageza uburyo ndi buze kujyayo. Ubundi kirazira kwihererana indwara kurwara gutya ntujye kwa muganga bagusuzume babone indwara urwaye wicara unayizi baguhe n'imiti nkawe mukanya usanga yesu we se numvaga bidakomeye cyane kandi ntabwo bikomeye uyu muntu aruka ntabwo yabikomeye koko. Oya nta muntu uruka byoroheye nta muntu uruka rwose byamworoheye buriya n'inzoka ziba zananiwe kubyakira mu by'umubiri wawe urimo urakora. Ndaza koroherwa ariko nakubwiye ngo wigire ikibazo gikomeye cyane. Reka ni ikibazo y'umuntu usanze arimo araruka hano hasi aba ari ikibazo. Nyine se ubundi umuntu wa mbere waba urutse? Bamwese muruka kimwe. Arurya imvange, ibishyimbo byaraye ni we muntu urwara inzoka ugasanga arimo araruka.
ariko wowe ntanzo kurwaye nanjye wasanga arizo ndwaye wigeze wabimenyeshwa n'iki se kandi utagiye kwa muganga urimo urabyita ibintu bikomeye byo byoroshye kandi bikomeye oya ntago birenze ntago birenze kandi nyine urakoze kumfasha rwose ndabona mwari muri mu muracyo no mu nzira nanjye narindi kugira ngo nanjye wenda komeje turi mu ndimo ndagiwanye aha urakoze nyine ariko urakira kubera Imana ntikaze gukira nanjye ese wagenda akakugeza mu rugo hari ikibazo ko kiri ndabona no kugenda akatari kubishobora nta kibazo mwavuga ndumva ati no gusubira muri kandi sindagize rwose tugende yo kugira ya hasi iwanyu se ugwiki soso ubaye iki soso soso mufata ariko urabona atameze nabi ugwiki urabona atameze nabi ubundi se umukuye eh umukuye musanze hano hirya arimo araruka ruka ruka waruka inzira yayujuje yewe mufata ameze nabi ariko ariko se ubundi reka nkubaze ngo ubundi soso wowe ntabwo ugiye umbwira ko nta kibazo ufite utanarwaye ntabwo nari nkubwiye ngo ugume hano nkujyane kwa muganga ukanga Gwiki? Cyane ndafashije nyine ni umuntu nk'uko wasanga umuntu ari hari yarwaye ari gutinda. Uramufashije? Wari ugiye se ubundi wowe? Ngiye he? Cyewe nari ndi mu nzira n'ubundi arimo ndavuga ati umuntu umunsi zahangaga akaba ari akarengane. Ndamufata ndamuza. Gwiki? Ahubwo ufashe umwana wawe ni gute ubundi umwana kurwarana n'unamenye ko arwaye. Umva nkubwire muho. Ngiye uyu mukobwa avuye hano mubwira ngo nareke mujyane kwa muganga. Arambwira ngo njewe ngo ntago ndwaye ngo ntani ngo mbagira ngo mbarebe mu bwonko ngo mbarebe abo muri bo ngo mva nababonye urumva ahise yikubita cyaragenda ubu inzira yayujuje arimo arakina se mu muhanda arimo aritoza kuruka hasa ubundi wowe uri uwahe ubundi ko ntakuzi muri ikaritsi itutse njewe ndi mushyashya ariko uri mushyashya iyo bitazacyanika njye ndi mushyashya na ariko nago nawe n'umuntu umuntu Ebe byo bandurukanye. Uyu muhungu mukuye hehewe. Hein? Soso, te nafashaga, nafashaga mubyeyi, nafashaga. Ariko gufasha umva, reka nkubwire wa muhungu sinkuzi pe. Uyu mukobwa nawe akubwiye ko banze kumujyana kwa muganga. Cyangwa bakubwiye ko bimeze bite? Urimo uravuga ngo yababwiye ngo ntagarwaye umuhanda wawe. Wewe ni kwa mbwiri yane yutwat. Ahubwo mwegera umubaze ati urwaye iki? None se ko muhamagara wowe narimo anyitaba? Oya meze nabi ntabwo ari gutyo bafata umwana uramufatuka ukamwiyegereza ukamuba ati ubaye iki mwana wanjye tise urwaye iki ubundi aho urimura uramurebera kure soso gahore buse umuntu mpamagara namatwi yapfuye se atwi ntabwo yumva se meze nabi ntabwo haruka iminota ingana kuriya ngo umva nkubwire muhu ibyawe nawe ntabwo mbisi nta nubwo nanakuzi urumva neza yenda muranafatanije mufate nubundi ndabona afashe munda yenda ibintu birimo bimuryamo yenda niwe wabimushizemo mufata umujyane umusubize barengana barengana gute umujyana he none umukuye he musanze si wowe yarashe kureba mana kwe ni wowe yarashe kureba muyisubize umujyane uko ubufasha bwiturwa abantu ngenda afashije ngo umujyane munda amize harimo ibiki none se mbona hafashe mu gitondo byapfubye akaba yagiye ari kuruka hari apa mujyani wabyo mushisemo mundu bikuremo ntago mbizi nge warashere urambabarire nge ubwange twa turi kumwe hano ambwira ati nge nta kibazo mfite ari kubita itagenda nirukaba none wajya mbigenze nte njye mukora namukore nundi yabimukorera nge niba genda rero bimukuremo ibiki se ndamukura mu mushizemo nyine ibyo umukoreye na wundi yamukorera okay dore ngo uyu mubase niba ari byo namushizemo mubase arahari ni umwana wawe. Tena ubundi wawe witwa nde ko ariyo ya. Te banyita anyway. Gweke. Anyway. Gwe ni any baye. Anyway. Ariko mana tori kibazo kibintu by'iki gihe. Ubundi hari umuntu muzima witwa ibibaye se. Uri ibibaye se bibaye kuki ni. Tabere hano namuzanye dore ngo. Niko witwa byabere hano se. Ndamuzanye umwana wawe rwose. Ahubwo wakavuza ati ukavuga ati urakoze umwana wanjye yari yagiye aragarutse ukanshimira none yari yagiye mese ko ajye ari muzima ukabugarutse umufashe umungaruriye ari muzima nkuko agiye asanze ari hano hepfo nanu ngari kurareka ni munsi y'inzu
hari mararuka hano mose nzuse inziri hari irajya he kava yagi wawe gwiki waruje hano rero gukora cyatari rushe kureba hanga harona harona arona arinje kureba hano se ako sumundi mari ka nkubaze ubundi kube ni wangiriye neza akafite hari kubundi bibaye ni iki ubundi giye ko nabajije bibaye ni iki umva kuba yakoze ubufasha akangeza ngo urumva ariko sakoze hari nka cya mabere ni wowe ubasanze ndimo ndabibaye nyine ibibaye nyine byagukoreye byo nibyawe nabo nibindebe